Bazi. Byuka ka kino gitondo urugore rukiryamye, mbaza najya muri wese. Mbega inzara. Najya muri wese. Sha, uriya rugore ruracyaryamye. Yica urugore. Niko mama da. Nta n'umwe uri kunyitaba. Nze ndaje nkwereke. We baba, Eric! Eric nakonyoka. Eh? Ngo nyoka ari. Nyoka ari. Araryamye. Araryamye isaha amasaha ni saa ngapi ubu ngubu? Ni saa ngapi? Wajya kubaza kuri botike se hano mu isaha. Ariko wacyana we, ni usigaye ukora. Eh? Ninde usigaye? Nyoka ari he? Ubwo bikureba. Anara. Ariko ubu narashatse narabyaye cyane narabwaguye. Warabyaye. Nyoka ari he? Amagambo ni abiri. Ari mu nzu. Ari gukora iki? Araryamye. Aryamye. Eh? Nyoko yatetse. Yatetse si watanze iposho. Wewe va mu nzira wacyana we. Tu, tundi nawe wa nyoko. Soga no mata. Urashize noneho. Uri gukomaga gutya byagenze ute? Mata watetse ntabwo watetse. Watanze angahe? Urashize Kwa nyoko noneho. sina amafaranga bafite. Ibyo kwa mama ni ibyo kwa mama, n'ibyo ni iby'iwawe. Mada urana nyuma zo kubyina. Uvuze ngo rimwe kabiri gatatu wagiye kwa nyoko. Nyuma kwa nyoko nagushimishije. Tugenda. We cyagenda cyawe kiri. Ngwino hano nawe. Ngwino, ngwino. Ngwino. Bazi barabizi. Nyoko ujya ukosha. Tu, nyoko niwe ujya ukosha. Ahangaha ni iwanjye. Nta cyana cyari kigore kizakiransuzugurira hano. Eh? Inzu narayubatse irangora. Eh? Nuko amaze gusaza. Asike. Reka mbe nicaye hano. Ndaza guhangana nabyo. Ewa ni mudugudu ndamusangayo. Asike, asike. Kandi hano ushaka kuzana ibintu wihutire kuba wafata amafaranga. Amafaranga ugafata nabi. Urashize noneho. N'ibi ngibi bibyukiye umuntu. Turashize none. Yabaze uretse kugenda agatora kamwe kuvuganaho. Muyobozi rero mwiriwe. Ngire nubwire ikibazo cyawe. Nyine njye Ibyo ngibyo byorere. Uno peti, ubundi peti yakira numwereke. Wewe ugiye kuzana akantu ku muhanda. Ibyari imikino biravamo ibindi. Nibwo ndacyumva neza ntabwo abapeti baba bashaka kumva ibibazo by'umuryango. Ntabwo ibyo ntabwo biba byiza. Ntabwo ari byiza. Ntabwo biba byiza. Turashize none. Akaza kifanga wali muyobozi. Oya genda genda genda. Asa nzitware. Oya bigumane byose bijyana. Sawa urakoze. Ibi ngibi byo bituma umuntu atirangiriza ko. Aywa kabisa kiriya kintu mu myenda kiki. I'd like to do something for you and to ask you something. None se sheri twagiye kumureba. Ewe tugende kireba kabisa. Kiriya kigabo kigotesha umutwe. Urashize noneho. Ni kaze ngituma haba dasubiri. Baza ni we kiriya kigabo kiyore. We daso ngwino. Rongora noneho rongora. Rongora turi. Umumere hari ikibazo afite ugiye gufata kiriya kigabo kiwe. Kaza arakana ngaka kano ugiye kujyana n'uyu mudaso umwerekeze amuzanye. Yenda yenda mero hari ibintu turi gukemura, hari ibibazo turimo ngenda wewe ngenda. Papa wawe yifataga akabwira uriya mugore. Abundi se ingufuri yanjye. Uriya mugore naramubwiye yanga. Ni iki kigabo? Icara hasi. Yewe, icara, icara, icara. Urashize none. Gira mama wawe. Nyoko turakundanye, Oya rata, oya. turakundanye. Oya, reka kubesha, reka kubesha. Reka nijyane. Ugashyuha, barakubita ugashyukwa. It's okay. Reka nijyane neza. Barabizi. Gore muri kino gihe. Ndawunigeze njya. Uracyafite n'amagambo. Genda kigali. Uzi uragenda rutariye. Wowe kwifata ugakubita umugore. Umugore ndawugeze ndukira amara. Umugore wawe. Eh, waramurongoye, arakurongoye. Iki gihugu ni cya social. Ni cyatwe. Umutekano ujya utanga.